Ego. Mais c'est bon. Mwe. Siko wabuze we. Sigaye uhugiye mu biki? Urancanga. Babe. Yoya ntacyo mbwira. Ndi kukumva. Eeeeh, nanjye ndabikumbuye byumva. Chérie? Hello? Ngaho mbwira. Ryari? Okay. Muri weekend. Si sawa? Ikigoroba. Sawa, merci. Bye. Mwe. Ariko wari uri kuvugana nawe? Chérie? Nese wampaye phone, wampaye phone yawe gato. Ukayikoresha iki? Nkareba umuntu muri kuvugana nimero ze. Ntabwo ari ngombwa kuzireba. Ese wanyiyerekeye? Urafushye? Oya. Ni bogari. Sha nyereka izo nimero. Wereka ifoto cyangwa? Ntabwo nshaka nimero ze. Sha ni bogari. Nshaka nimero ze. Kuko numva uzishaka cyane. Nimero z'undi ko numva uzishaka cyane. Wanyitije. Ubwo se urumva nawe nyiguhaye? Ntayo nguhaye. Okay, sawa. Ngakira. Ntazabura ibyara ngo niwizeye wo kumenya telefone. Ako bakambwira nkanga kumva ko. Baye iki? Uyu muhungu muziranye gute? Ese telefone yanjye. Se twana udukobwa tw'uturaya tugenda dushurashura. Muhungu tuziranye gute? Uwo muhungu muziranye. Uramuzi? Nsubiza ibyo nkubaza. Mbwira rero kagira inkuru. Ndakubaza uwo muhungu muziranye. Yitwa nde? Jacques. Jacques. Wabyaye se? Jacques wabyaye? Ntekerereza. Ntabwo namubyaye. Ni iki cyawe Jacques? Jacques ni chéri wanjye. Mwahuriye he? Ni chéri wanjye. Icyo nakubwira. Ku murenge mwavuyeyo? Ndakwibariza muziranye he? Nkawe ntubanza ngo unirebe uhere kuntu ugere ku mutwe, ntabwo wireba ko Jacques mutanaberanye. Ubona nsa nkawe se? Ubona Jacques munaberanye? Nyine ubona nsa nkawe. Nta nkumi yigaya ko. Mara we, ubona nsa nkawe wowe. Nta nkumi yigaya pe. Jacques, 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 Jacques. Kanguhagurukire. Ariko nari ndi kukubaza umuhungu muziranye. Si ubundi uwo Jacques wawe asate? Kuko njyewe Jacques nzi. Please, Jacques, Jacques, Jacques nzi umukunzi wanjye. Ntabwo yakundana n'agakobwa nkawe. Ubona nsa nkawe nyine. Njye ubona turabizi. Ubona nsa nkawe. Mane gabanya mane genda gake kuri iki gihe hakora ubwiza. Ngo nawe wasanga uzi ngo urukundo ngo ntirubona, ngo urukundo ngo ahubwo ayiwewe rw'iki gihe rurabona. Genda ubimubaze, si undi iryo bibaza. Ni wowe mbaza nyine kuko rero mbibonye. Ni njye ubibaza. Ubaye kubaza uwo Jacques aho mwahuriye sinamuzi kuko njye ndakeka uwo Jacques nkundana nawe ntabwo yakwemera. Tuza rero ntabwo umva. Urabona undenze. Orohamo. Orohamo kuko umuhungu akunda afite icyo akurikiye. Asanga nta n'icyo. Nkawe ubundi ngo yaba agukundira iki? Ariko urarebye ubona nsa nkawe wowe. Kambanze nkurebera aho nkuzi. Ndeba neza rwose. Jacques nzi n'uburyo yirata wowe. Umuntu w'inshuti ko inshuti yanjye. Usanga yagiye gukora akazi ko mu rugo iwabo ari ukurikiye akakwaka nimero wenda agira ngo ajye akubaza ko bimeze, nawe ugahita ujyaho iyi nimero ni iya chéri Jacques, Jacques, Jacques batanaguseka. Ubu aho ugeze umbonye nk'umukozi wo mu rugo. Ase ndi wahamagaye ku kantagazi k'agahungu urimo urata nkareba ko gasa n'uwanjye. Mpamagara nyine. Bakambwira nkantagazi k'agahungu. None ndanabyiba. Iyi foto uruzi ni uwo Jacques wawe? Niwe nyine. Ni uyu navugaga. Nyereka iyiwe muri telefone yawe. Dore ngizi. Tumuhamagare. Muhamagare. Muhamagare we niwe ubabaye. Cyo nzi cyo. Ntugomba kuntwara Jacques. Okay. Ubishyire muri ayo matwi yawe. Nk'umuntu w'inshuti yanjye nizeye, Inshuti. nkamubwira ibyanjye byose nuko ugenje. Inshuti. He, nkwerurire na nimero ye nayikuye muri phone yawe kugira ngo nabimenye. Ujye ugenda gake man. W'abandi wagira ngo Inshuti n'umukobwa, inshuti n'umukobwa, kuba chéri, ku bakunzi. Ubwo nabona ikiboga ari kigutereta, njyewe ntacyo nawe nasamye ngo inshuti. Inshuti se ni iki? Sha, ndakubonye, ntari. Ndavuga ngo ndakubonye ntumbonye, nanjye ndakubonye. Hamagara si iryo shyano ry'umuhungu riza ryihitiremo. Nta mayinite ufite? Mwugurize, akira. Nguriza wowe. Akira ko nzi ko Wowe nawe ufite. nguriza. Akira. Wowe. Akira. Reka muhamagare. Nujya Imana akakwitaba. Aranyita. Hamagara kwitaba. Ntabwo yamwemera, ndabizi. Allô? Oui. Umva se ko nkushaka. Wansanze mu rugo. Okay, ntari ndategereje. Sawa. Mwa igihe kingana iki se shinzi? Se iryo shyano ryawe rigeze he uri kurata? Kadutegereze turebe, ndabizi nawe ko ari iryawe rwose. Hehe. Uzi n'ikindi? Maze kumenya impamvu abakobwa mumenyera. Niyo. Nta mukobwa ndazi icyo biseka. Ariko nijye ushaka kwiteraho se uraranda urupapuro. Zamuka se nkwemeze. Uraranda iki? Zamuka niba ufite intege. Niba uraranda urupapuro y'intereho rwose. Zamuka. Anastasiga nkuvuna. Zamuka se uraranda ndahamanuka. Shamagara iyo ntuze yawe ireke kwirirwa Humura, nawe ni iyawe. Ese ubundi ageze he? Ikigaragara ni kimwe. Tegereza araje. Ntanakunda. Ufite ibyo ibyo abasore bagiye mpura nawe. No. Ni benshi cyane nawe banakuharira njyewe ariko Mwiriwe mutese? Uko ubibona bite bro? Meze neza, mwebwe mumeze gute? Geza aho utera ndaguhamagaye. Hey, urahitamo wundi ureke ndi. Mbana n'ibiraya hano. Muretse gatoya. Oya, uretse gatoya iki Dore se? mbaze nitamo n'umuntu. Sirayini ariko. Ndaya mbaya. Uretse gato. Yo boy. Gira vuba kupa abantu ubundi. Amafaranga angahe ushaka? Nta mikino dufite hano. Ndi kwitwa igiceri, nta n'igiceri cy'ijana afite mu ruhago pe, ihangane. Reba abandi bantu bari Tujijisha amafaranga. utubwira ubusa, hitamo uhitamo. Mwese mushaka kugura telefone, mureke kuvugana n'inshuti zanjye. Amba noneho mushaka. Gira hino. Itonde kumfata kuko mushaka iki? Gira hino jewe dutya. Wowe uri inshuti yanjye bisanzwe. Uyu ni iki? Wowe. Utavuga hano nta mikino. Wagiye hakugira amande. Uyu nguyu noneho. Aha wari wavuga. Ko nduzi ushaka kuzana Utavuga. imbaraga. Vuga wantu uzi kuvuga. Ni icyo uba wigira ariko. Uyu nguyu ni iki cyawe, njye ndi iki cyawe. Amba uyu nguyu ni inshuti yanjye bisanzwe. Si ubizi? Uyu ni iki ko turi turi gushaka Uyu kumenya nguyu. ukaba utari kubivuga? Uyu nguyu ni chéri wanjye. Kakubayeho. Wowe. Uzi n'ikindi? Ari njye nawe ninde wahamagaye? Ibyo Shaka mvuga. amafaranga. Amafaranga? Ubuse inshuti yanjye impamagaye inguza amafaranga. Sinyamuhaye. Wowe Urayabuze? Ni wowe ndaha amafaranga. Urayabuze? Mwese Ubuse ntabwo umugabo byumvise. ucuruza amafaranga. Navugaga icyongereza se. Wajya urakuza ushinyagura abantu. Uzi n'ikindi Nawe dada? mwakambwiye uburyo twabonamo amafaranga ngo nguhe amafaranga njyewe. Njye umpariga. Urabajyana zino mbwa zawe. Njye umpariga. Zaba mboga tuba twagiye duhura n'abagabo Ngaho benshi ubwo wowe benshi wirirwa benshi. uvuga ngo urankunda uvuga amafaranga noneho. Kuba umugabo ni gutya. Gutya se Naje amafaranga. atera. Hanyuma se ajye Amara. kumukunda mubigenze gute? Gumana. Njye umpariga. Ntaje teme Ubwo wari ndari gushaka amafaranga. Kuba umugabo ni gutya. Ni amafaranga. Subiremo. Nuko nyine ntawe Kabiri ukunda cyangwa ngaho gatatu. ugenda genda nta mafaranga ngengera. Kanifatire uyu nguyu tuzashaka. Fata dada yawe. Tuzashakana byose. Aya ngwino wowe tuzashaka. Subize ko mukunda. None Ibyo byo nari. nawe se uranyihakanye. Gusa nari mbizi, gusa nabonye ko. Uranyihakanye se nawe? Urabizi ndagukunda. Sibyo? Ngiki kintu ashaka kumva. Unkunda njyewe. None tubigenze bite? Warankinnye narabibonye, ni umwanya Uriya wanjye. uriya yampamagaye njyewe nta. Nta yindi mishyikirano nagiraga nawe. Yaraguhamagaye, hanyuma wakoze iki? Waramwitabye? Naramwitabye nyine, ambwira amazina ye, nuko birarangira. Muramenya. None Hanyuma ugeze wumva mwita chéri se? Ngatubyibuhe, mpindure umukunzi wawe. Winankoraho, winkoraho ngewe. Bivuze ko nta n'ahantu Wumva? Ntabwo nzi se. Hamana, niba ari umuntu nibagiwe ni wowe. Ntuzongere kumpamagara n'undi munsi nawe. Reka na nimero zanjye zisibe. Itonde, itonde gusa, itonde gusa. Ndakura. Mana yanjye, Alisa ndamubuze, Niziya nawe aragiye. Ubu se koko ubuzima ndabaho nta mukunzi ngira, ntawumbwira ngo morning, nta bonne nuit? Ngize gushurashura kwanjye.